Katwongeye tubaye ikaze mu kiganiro igihe Spotlight usanga kuri YouTube channel ya G-Sport. Twagarutse ku yindi nchuro iyo tugiye kuganiraho ni ibisigisigi bya Derby de Miricoline, niko numvisha abantu bakomeje izina ari kugenda rifata. Ni umukino mu mpera z'icyumweru gishize wahuzaga ekipe ya Rayon Sport ndetse na APR FC. Byarangiye ikipe y'ingabo yegukanye insinzi y'ibitego bibiri ku busa byo bita ni igena Clement ndetse na Nibizi Ramazani. Ni umukino wasize ikipe y'ingabo ishyizemo ikinyanyo cya amanota 13 yo na Rayon Sport iyikurikiye kugira ngo ishampiyona ibura imikino mike cyane isozwe, aho bishya bishyira yuko igomba kwegukana igikombe cya gatanu cya shampiyona kikurikiranya. Hanyuma kuri uyu munsi ndi kumwe nk'ibisanzwe na mugenzi wanjye Eric Tony. Tuguha ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane. Yego, kandi kuri uyu munsi nabwo turi kumwe na Tsegiyumva Emmy, nawe tumuhaye ikaze kabisa muri iki kiganiro. Urakoze cyane waze. Umeze neza? Ndabyadanje ahubwo. Ubu nibwo ndi. Murumva ko rero abagabo bose bari tayari kabisa. Hanyuma nk'abagabo mwe ntabwo tujya mu bintu by'ikibuga benshi barabibonye, ahubwo twibwe turavuga ati ni iki cyo gukurikira? Nayahe masomo uyu mukino usize? Ese benshi nabonye batangiye kwibaza niba Rayon Sport inaniwe gutsinda APR, iyi kipe zahagarikwa nande, iratwara igikombe cya gatanu cya shampiyona iyo bamaze no kuyigiha n'umutoza wa Rayon Sport Jiremet we yavuze ati byarangiye rwose, amanota 13 biragoye ko twayakuramo. We yamaze kumanika amaboko, umuntu aribaza Tony ya APRFC izahagarikwa nande? Niki uyu mukino twavuga wagusigiye, niki warumaritse? Waho bigeze aha biragoye kuvuga ko ari ikipe yahagarika APR, ariko kuri njye navuga ngo birashoboka, kimwe nuko bitashoboka kuba bigeze ku munsi wa 2024 itaratsindwa. Bishoboka niki kwihagarika kwitsinda? Yego, gusa biragoye ko nakubwira kuyakuramo 13. Oya, oya, gutsindwa gusa byo bishobora gushoboka bikanabana hahandi abantu batatekerezaga, hamwe ushobora kuba ngo Rayon Sport wenda yayitsinda ugasanga biranze, ahubwo ugasanga iragiye iguye ku ikipe navuga ngo ntoya. Aho ngaho gutsikira bijya bibaho, noneho ku ikipe navuga ngo isa niyamaze kwizera gutwara shampiyona, aho ngaho bihita bigira naho kuvuga ko shampiyona yarangiye, byo isa niyarangiye mu gihe kinsigaye imikino mike navuga itarenze itandatu, harimo amanota 13. Ni ukuvuga ngo APR iraramuka itsinze umukino umwe byibuze wenda ikanganya undi, ubwo ni ukuvuga ngo ni intere hagati y'amanota 3 na 6 na 6 izaba itwaye igikombe cya shampiyona. Ni na shampiyona navuga ngo ishobora kurangira kare kuri Rayon Sport. Ntacyo ngewe nari nyitezeho kirenze bijyanye n'abakinnyi bari badahari, uhereye kuri Ruvumbu watandukanye nayo kareba ogera wagurishijwe kare rwatubye wagurishijwe shakurekeraho nabo ngabure, urumva byari ibibazo baruna majari waravunitse ba Yusef yari afite amakarita 3 y'umuhondo, nubwo wenda nuriya mu rutayizamu nta kintu kirenze yari akayifashe cyangwa yarakiretse abafana ba Rayon Sport akamarago kugenda kwe, urumva nabyo. Noneho iminsi mike mbere ya derby hari morali igabanya, navuga ngo mu bafana we mwakinnyi wenda ndakeka ntacyo byishe, ariko mu bafana hari umuntu uhita ubona ko ashobora kuba arimo ikibazo. Urumva ko ni ibintu twavuga ko tubitari bihambaye cyane, ahubwo abantu bakagombye guhita batangira gutekereza ngo niki kiraza gukurikiraho wenda nka Rayon Sport ikiri mu gikombe cy'amahoro. APR iyo birumvikana ahubwo itangira itekereze CAF Champions League itaha kugira ngo itongere guseba itsindwa bitego nka 6 kuri kimwe yatsinzwe na Pyramids. Emi, we ni umukino wabonye imiki wagusigiye iki? Ni nk'utu poetungahe warumaritse? Kimwe dushobora kwibeshya ko stade ijyamo 2700 yuzuye ukagira ngo ni umukino witabiriwe cyane. Yego, wari itabiriwe, ariko ubundi derby si kuriya. Derby si kuriya, njyewe ubwo mpita nibaza biba ari mu mahoro, turimo kuzuza amahoro stade, ntekereza ko derby itaha ariho ishobora gukinirwa. Nkahita nibaza noneho rero kujya ngo uzure 45 bisaba iki? Abantu bakurikiranye umupira kubye gatandatu, abantu bakurikiranye umupira kuva kera ntago ari kuri ya derby kinwa. Derby hera saa 12 za mu gitondo, wakangurwaga na vuvuzera, umuntu akubwiye ati njyewe ndazindukira i Remera, stade amahoro yuzuraga saa 7, nta hantu wabonaga waca, sibyo? So
icyo ni kimwe abantu barimo kubyibeshyaho ariko n'umundi ntakaburi mvano bihita bikwereka ko namakipe urwego ariho nibyo turavuga ngo ni derby niyo yacu nyene nta kundi ariko iyo Rayon Sport irarembye APR nayo se itarembye ubundi byo nibyo yitsinze bibira ariko Rayon Sport yarakinye nane yarakinyuka nabibo kugeza naho abafana nibwo bwa mbere Rayon Sport itsinzwe na APR abafana ukabona ntacyo byababwiye ni ibintu bari biteze bakamera nk'abatsinzi bakishima no kurusha APR baranabyinye match irangiye kize bamuhundaga za amafaranga bamuhubgatse baramubwira ati savant ubundi ari amafaranga bayatanga iyo batsinze so biriya bikwereka yuko abariyo bari yakiri barabizi ko bafite ikipe iri hasi barabizi ko donc ikipe yabo bo barasenga saison yabariyo yararangiye saison yabariyo yararangiye mu mitwe yabo wenda bakavuga bati mu gikombe cy'amahoro APR ntirimo izindi turagerageza iyi team iyi kipe yacu ya kabiri yacu yazikarwana ikaba yagitwara yagisitara we kagitwara izaba ikibye urumva ariko yagitwara so saison yabariyo yararangiye rero kuba aya makipe ubwayo urwego ariho ntabwo rushamaje byatuma umufana n'ubungu aka kantu wabona mu bafana ka mood ni campaign Rayon Sport yazanye yaduca impaka nuvuga ngo kera ryari hangana mu kibuga ukavuga uti Bogota aratamo ku ruhande rwa APR Denjaman arahari donc ugasanga abakinyi nibo bantu mushyira imbere bokungunjori nyine bakavuga izina ukavuga uti ndajyayo uyu munsi byahindutse ntago biri mu kibuga byahindukiye ngo duca impaka ngo ni data abandi ngo natwe twerekire impamvu zo hanze y'ikibuga n'ugushaka impamvu APR ikavuga iti abafana ba APR bakavuga bati ntago turi busebye koroneri uherutse kuvuga yuko ari twe benshi komande yaziri ya vuvuzera zo muri Tanzania riria ni isomo APR yigiye muri mapinduzi nahuye n'umuntu wagiye kuzizana riria joro na ahantu twagiye ku twasohokeye abo twahuye iryo joro hari umuntu wambwiye ati zivuvuze iri ni isomo twigiye muri mapinduzi iria vuvuzera barayigukubita nta kintu na kimwe wavuze habe na ngoma nimwe wavuza muri stade ngo yumvikane ngo zarangiye isaha isa 10 n'abareyo bahise bakora commande South Africa zirava South Africa rwose icyo cyo mukimenye derby taha amakipe yita abafana njyana umufana wa Rayon Sport uba muri America wahise wamagara avuga ati muncakire ziri 2000 ngenda zigura ubundi muzitange mu bafana so ibyo bikwereka yuko impamvu zagiye hanze y'ikibuga ariko mu kibuga nta kirimo nacyo bivuga ngo na mufana wabyutse avuga ngo ngireka njye kureba ekipe yanjye wa APR yaravuze ati n'ubundi nizeye atatu reka njye kwishimisha reka njye guserebura atatu yanjye wareba akavuga ati nta wamenya ibya derby nta wabimenya ni bimwe by'umupira wabona tugishobora kuba kimwe Nikishyuro. Akavuga ati reka njyeyo wabona ibyishimo binsanzeyo. So, bene ibyo bintu rero iyo bigeze ngo nta wamenye. Menya ko umupira warangiye. Warangiye. Ku ruhande rwa APR nturi bumbwire ngo umukinnyi ngo wa wundi uri bubyutse abafana. Bivuze iki rero? Nibyo twavuga ngo ibisigisigi bya Derby de Miricorine. Kazina numvishe keza muri stade rwose. Ibi ngibi bikwiye gusigira isomo abayobozi b'aya makipe uko ari abiri ndetse na federasiyo. Yego. Yego. Uyu ni umukoro wa federasiyo. Na ministeri rega. Iriya ni igaragaza igipimo cy'umupira ufite. Niyo makipe ya mbere mu gihugu. Ubundi amategeko y'abanyamahanga arasobanutse. Sibyo. Ukwiye kuba ufite ibi yujuje ibi yujuje ibi. Yara akina muri ahamagarwa muri ekipe nasiyonale. Ako bundi umugani ari mu ahamagawe mu gihe. Yacahise. Yace. Tujye tureka kubeshyana. Wende by'imyaka byo waburana na passport wende wongo akagutsinda. Ariko se imyaka ingahe nationali gibuza cyane. Yes. Barakubwira ngo akinye ngo cyane 2016 bashize imyaka 8. You see? Abakinye cyane yacu 2016 se bayiranze bari. Barase. Ko bari bo bakize abayikinye bacu bo batuyisengeri Jacques Nahari. Njyaho kugura bari abanya Senegal aho kugura bano abanya Senegal bahembwa 500 namanura sugira nubundi nta nukuzaga akahagararamo biriya sugira nayo yabihagararamo ibintu gomisa kina namanura tujake tuyisenge nawe yagihagararamo sibyo ariko ntaga ari byo bikenewe ntaga bangabari ntaga ibyo ari byo bikenewe ama equipe yacu nareke kwibwa ibi ngibi nuko wenda abantu bavuga rimwe na rimwe
bakavuga ngo baribwa umuntu ntabiho umwanya cyangwa se akumva ko ari n'abarabivuga ngo yacu yaje mu komisiyo ngo irimo komisiyo ngo gushaka gufata kunda bamwe kandi nyamara n'ukuri uyu mupira wajemo komisiyo njewe emi ndagenda muri Nigeria manukane umutipe ukoreraga imifuka ariko agacunga mu ikipe y'abakarani baho mbona mu ikipe y'abakarani azunguzo mvuge nti ngwino nkujyana I Kigali nimagera nkoresha ibishoboka byose banyishyure daba hano bakinyi ujye wumva intambara nyuma ya recruitment ngo nje baranyambuye ngo njuriye na wa mutanze baranyambura so ibyo bintu bya commission bimara gucika hano hakaza umunyamahanga ubimerita ubimerita wa wundi bavuga bati tumana uyu mukinyi ko nyine nubundi murongo ubugomba gutangwa nayo makipe makuru ni FA niyo ya mbere ikwiye gushyiraho muri federasiyo y'ubwongereza niba bavuga ngo umukinyi akwiye ko nese nibajya bavuga sinibuka nago nzi neza amabwiriza y'ubwongereza ariko hari ibihugu batemerewe gukuramo abakinyi binimbwo ya cyangwa se harahagomba kwavuye cyangwa se nabwo mu ikipe hari ibihugu usanga bivuga ngo nturengeje abakinyi ntugomba kurenza wenda abakinyi babiri bari heje mu baturuka mu bihugu babiri heje wenda ijana cyangwa 190 nakangaye ibintu byo ngiye ayo namabwiriza kwiye gusetingwa na FA ubundi ama equipe nayo akabikurikiza kubikurikiza nuko rero niba Rayon Sport ni brand nini ngira ngo usigaye ubibona no muri stade rwose babambaye imyenda iri ya myenda irahenda last time twaza tuvugana n'uyicuruza yakubwiye amafaranga Rayon Sport ninjije kubera iri ya myenda muri fazari ejo bundi bafunguye shop bari kugurisha imigati bibereke ko baramutse afite equipe nziza iryana biriya bintu babicuruza inshuro 10 cyane sibyo APR nayo ubwayo biriya biyereke yuko APR ifite abafana ntago ndi buje ngo mu byinshi cyangwa abakeye APR ifite abafana APR nibyirishoboye APR ifite aho ikuru ubushobozi ariko nakeneye kuva muri kare ya gatebo k'ikipe bavuga ngo zikora zikora kuri leta nize yunganira APR APR ni yubaka ikipe ishobora gucuruza yubake igire projet sportif igire projet sportif hanyuma wende uvuge ngo amikora dukeneye miliyari dufite miliyoni 700 minadef muturwana w'umuduhe 300 cyangwa se projet yacu ntagira yinjiza ariko dore ngiyi uyu mwaka mu yadu mwaka utahabizacamo esho munde nahoza mbona nini banza ari Tony cyangwa wowe sinibuko cha Julius sinibuko wandikanye inkuru ngo Rayon Sport ngo ngije kubona abatera abafatanya bikorwa ba miri ngo babaha miliyari yego uri siriko ibintu turi kubona uyu munsi ninde mufatanya bikorwa zo kwiasosiya n'ikipe iri gukina kuriye biragoye idashobora gutera mwizamo oyi ni challenge n'ubwo cyereka ari umufatanya bikorwa uje kugura Rayon Sport so icyo bivuze abayobozi ba yamakipe Jean Fidèle cyane buri APR ntanubwo ngiye nkunda kwivugaho kubera ko ifite kwibayeho nibyo ngibyo tuba tuvuga twebwe nibitekerezo twatanga ariko nabo bakwiye gutekerezaho ariko nka Rayon Sport none ni ikipe ya rubana bakwiye gutekereza ku iki kintu umukinyi ntabwo Rayon Sport ari ikipe buri mukinyi wese akandagiramo ndibuka kera kubgara w'urushungwa no yitoreza no kuri malaria naye nagiye ku myitozo haza uyu Diouf wagiye muri Kiyovu araza mu agent wari umuzanye aramubwira ati hari ukuntu bazaga bakiyambura bakajya kwishyushya Raura hageze aramubwira ati nta mukinyi nigeze ntozungana gutya kumureba ingano gusa utaye avuga ati wi amaza tukina kangaya ati 7 cyangwa 11 ati wapi umwana bahita kubitsa muri 10 icyo giye modoka yari 10 ndabyibwa atamujyana mu kumumena nuko ngo kivuye abonye Diouf Rayon Sport ntago ari ikipe buri mukinyi wese urose ajya gukora imyitozo muri Rayon Sport ni brand nini bro na hantu kwiye kubukina kuko bimerita yakoze byo icyo twakemeranya nange nteka ko abambaye jezi 90% batazimerita bivuze aho nari ngiye kugana rero Rayon Sport ikeneye gusa icyo bita gukubura umweyo kabombo ntago ari bya bindi byo kuvuga ngo kwirukana umwe cyangwa se kuvuga ngo urangije n'amahirwe kuri Rayon Sport ndumva izasigana n'abakinnyi nka bane cyangwa batandatu abandi barasoje abandi bose bazaba basoje barenga 17 nabo ngabo batandatu bayasigaranye nka batatu abandi bose uko bari ababare barayafite mukwa 10 agomba guhandirarangiye irara umukwa 12 birangiye imyaka 4 ni imyaka y'umwuma na shampiyona ariko oya ni imyaka oya yose y'umwuma ngenda ngo ndubwemeranye nawe ni imyaka ya goye Rayon Sport kubera impamvu nyinshi yari ifite hari ibyo amaze gukora byiza ubuzima bwarahindutse hari ibyo akoze ubuzima muri Rayon Sport bwarahindutse
ngira ngo Toni ntaherutse gukora inkuru y'abakinnyi bishyuza ngo bafite ibi birarane ibikombe nibyo ntibatwaye shampiyona ariko hari ibyo batwaye batwaye cy'amahoro barasohotse nubwo ntaho bagiye ariko byibuze waya byibuze agatachi kabaye kandi kindi ubuke ko ni imyaka 4 ibiri muri yo yari yo muri covid ntago hari yaho nge nacyo namure ahubwo ugiye kujyaho iyi ngi iyi werenga na ujyaho abaye Jean Fidel ibwongeswe abaye Jean Fidel byabana byabari sawa continuity y'abari umuyobozi nacyo binwaye ugiye continuity ye ni sawa yabaye wenge nibwo nakwishima kuberako ayirekuye bakayihundi ndibukubitwa nawe n'ugutangira zero icyo kibazo muvunyi yarekuye Rayon Sports ayihasadate amusigira abakinnyi barindwi nabo baba bencheri yego abandi bose kontra zararangiye aragurishije abarwatubya buduru yaragurishije ba Diara yaragurishije buri mukinyi asigira Sadati ikipe y'abakinnyi barindwi baba bencheri Sadati mu bushobozi bwe kiriyaje none Rayon Sports byari bigoye president niwe wikoragamo ajya kugura abakinnyi muri Heroes ahita ajya kugura muri Heroes nibwo yazanye bakana mugire imyaka bitwe kujyokana mugire byibuze utangira gute ubone ko kana mugire yashamburi yanakina ntago Rayon Sports ari ikipe ihanganira umukinnyi iriya myaka yose Rayon Sports ni ikipe izana umukinnyi atera baro ahita direct Rayon Sports ntago ari ikipe yo kuzana kugerageza rero Jean Fidel stabilité économique yishyizemo ariko stabilité yo mu kibuga ntayo irakenewe gusa ngiye simbona ikibazo ko ari na Rayon Sports gusanye kaka ko na APR nubwo yatsinze derby yakagombye kuba nayo itangira gutekereza amasomo nibyo ishobora gusoza shampiyona idatsinzwe ariko kuvamo mu gikombe cy'amahoro kuvamo kudatwara igikombe cy'intwari kugutsindwa kuriya muri Mapinduzi Cup nubwo ndarimo amakipe akomeye gukubitwa bitandatu gutsindwa bitandatu muri Champions League ni ibintu byakabereye isomo tukabona APR ishobora kubifite abakinnyi byibuze ashobora guhangana APR ishobora kugera mu matsinda cyangwa se ikagira kure mu mashino nyafurika cyangwa se nabwo igatsindwa ubona ko yakinnye kuko gutsindwa watsinzwe bitego bitandatu nyeka ko bitandukanye no kwa utanitabire kuko magana ibitego bitatu reka Toni reka ngufashe reka ngo urugero rwa hafi kugira ngo ubyumve uvuze ngo ni magebyiri APR nta na rimwe yatwaye n'ubundi gikombe cya shampiyona idakonvenga cyane rwose si ubwa mbere APR igiye gutwara igikombe cya shampiyona cya gatanu rega na ukora ni cya gatanu kikurikira nina nibyo ndi kugusobanurira na mbere y'ibyo bitanu APR yagiye itwara ibikombe ikwereka ko ikomeye hano mu Rwanda APR si ubwa mbere twaye igikombe cya shampiyona ikonvenga APR subwa mbere igize umwata gutsinda ibitego byinshi babayemo benshi ndetse batari mbawomo kubwanje uribuze kumwe ngo mbawoma n'umwata wa rutura biriya nakantu ba urimo nibikarito bari gukinga abayobozi mu maso ni naha nyine ni mbawomo utarimo gutsindira defense ya Rayon Sports igwirirana igwiri yahoze avuga ngo rwatubya niwe mu defense rugoranye ko atarahari byagenze bite sibyo mbawomo ntuzapicu aba banyamahanga ngende namenye amakuru ko no muri kampu n'umutozo ubwe ntago bamwemera abakinnyi bagezo baravuga bati no this time dukeneye kwetwe gukora dukeneye gukora kugira ngo byibuze dutware igikombe this time dukeneye gukora kugira ngo byibuze ikipe ikipe abafana bishime aba bakinnyi barimo gukora abari gukora nabo si ngende namenye ko paveri nzira mu gitondo byuka gafata abana banyamahanga bose akabashyira musuru umoja babwira yigeze gukoresha inama si kapiteni akoresha inama nta mutozo urimo abakinyera bamagara bwa muzi hari ishyuronge ahera kuri baba picu pica mu gati we naje bakumbwira ngo muri kivu warabicaga nabonye ama video wabaye iki kutakigerayo hano twaje guha uri guha wabonye umupira nzira yateye hariya mu kwiba abantu wowe hano uri kokore afata bano baba Claude agiye mwibwe munyuzwe n'amafaranga APR yego niyihemba neza hano niyo ibaha ibyo byiza mushaka ako se muranyuzwe ntimushaka kuva so bose basa naho bikanze baravuga ati gra tujye gutera mana nge namenye ko nzira mu nama yahuje General Mubarak na ekipe mbere yuko bahura na Rayon Sports nyuma y'ibyo abemereye ko yabemereye ngo yari yabemereye prime aravuga ati joro yitwa Georgette Georgine. Yavugiye ati uriya mubyeyi ntimumugore mumusaba prime afanda ze kuyizana ku kibuga kandi yazane mu madolari ntagirira inyarwanda rihinguka kuri regene mwa perenari nyarwanda so amaze kuvuga gutyo witwa nzira yarahagurutse yambwiye ati afande uko ubivuze nanje niko biragenda nta kijyamo ni zero inyuma yanje nize urebye umupira nzira yateye wahita uvuga utu n'umukinnyi afite commitment rero ugiye kureba iriya match tutabeshyanye
usibye guhengeka ukambwira ngo ruboneka ngo rwose yaragurukaga nishanyarazi nibyo yagurukaga ku ruhande ruri honde se rumugo washize utakibona nakora kuri nasional se rumugo n'umutoza w'ikipe y'igihugu yihanaguye akamusimbuza Samuel wagorira eh yacagaye so nta kintu gihari APR ntimwibeshye gusa amahirwe ava imbere muri APR barakubwira ko rwose ntibabashuke ngo barahanagura ariko noneho guhanagura bwo subwa mbere byaba bibaye nibahanagura birinda abakomisiyoneri bazana abantu bafatika APR ifite ubushobozi ihaguruka igura umukinnyi yaza bikanga Fistoma yari yagiye muri piramide byaragoranye byaranze ariko byibuze bari bazanye ishanyarazi yari top scorer wa confederation haguruka uzo no cyambere nkeka ko no kugura umukinnyi byibuze abantu babona ko ashoboye ibindi bikaba ariko muvuga nta muntu wavuga ngo bimuyaturutse hari no muntu ejo wundi twaganiraga arambwiye ati APR ni ikipe imaze kugira abanyabigwi benshi cyangwa se ukazana umuntu abantu batazi ariko nanone ushobora guhita agaragara ko kanya wakurikiranye bigaragara ari no kubwira uti APR ni ikipe ifite abanyabigwi abakinnyi bayinyuzemo benshi bakomeye bafite amazina bagiye mu bindi bintu batakiba no mu mupira guhamagara uwo muntu ukamubwira icara hariya ibyo ukora ngenda guhemba ushinzwe recruitment muri APR ubu muri APR wakubaza ninde urekrita wavuga ariko aba baje mwigeragezwe ejo bundi bavuye muri Cameroon bari aba bwa Karisadu na Abasiraso APR ni ikipe igerageje APR ni igerageze APR ntabwo Abasiraso ubwo nawe mita munyuzamo murongo mita mubara nk'umuntu wari urimo guhahira bene wabo muri Cameroon nabwira ati ari narahariye namwe mugende mwirire urumva ntabwo Abasiraso niba akunda APR ntabwo ari umuntu wo kwirangira umuntu uza mwigerageze naza nishenyerazi muri Cameroon ababwira ati dore nguyu muri champion ari kubishyiramo Frezara cheats afite 14 muri champion ari guca 10,000 muri Cameroon byasare namenye amakuru yuko Cedric sinabikubwira gubushize Cedric yabaciye akayabo ari Rayon Sport na APR zari pimye zirinaniro byibuze gerageza umuntu uvuga uti ndamuzi apana ibintu byo gufinda fina APR baragerageza Rayon Sport byandi bya Masudi Juma yazanye igihiriri cy'abakinnyi ngo bagiye mwigerageza cyangwa ngo abantu bose baze gose hanyuma champion turi kuyikaraba tugenda tugana ku musozo biragaragara ko APR igikombe cyayo yakibonye Rayon Sport nabivuze nangira umutoza Jules Mete nawe yadatipe birarangiye championa rwose twihanagure reka turebe mu gikombe cy'amahoro numugabo 70% y'imikino amaze gukina yarayitsinze ndumva amaze gukina 10 atsindwa 3 atsindira 7 na mukina aranganya numutoza we ubundi uti igikombe cy'amahoro kirashoboka nyuma yabyo noneho biragaragara ko ubu ngubu bundi abantu babatangiye gutekereza sizitaha turabaho gute APR yari standend y'abakinnyi basoje amasezerano ubwo hiyo nayo ni intambara yo kureba niba ari abazongerera niba ari abazasezerera ni Rayon Sport uyu mwaka mu gihe gito gisigaye make yasigaye irabahite ni cyaga kwiye gufokasingaho nibi gikeneye gutera kuka umutoza yego aracyari mushya ntabwo navuga ngo amazemo igihe kirekire n'amezi abiri gusa ariko ubona ko agerageza kumenya ikipe urabona ko ari umutoza ugerageza gusoma kubaka ikipe ye bijyanye n'abakinnyi bahari bari batarimo abagiye twagarutseho akagerageza kuremekanya akabona insinzira aboneka ni nabyo yakabaye akora mu mikino navuga ngo ibiri yingenzi asigaje mu gikombe cy'amahoro azahuramo n'ikipe ya Bugesera muri kimwe cy'akabiri mbere yo gutekereza umukino wa nyuma mu gihe yaba wugezeho kandi nkiko ni match itagorana cyane ntabwo ari zina rikomeye yabagiye gura nayo nkuko yabagiye gura na Kiyovu Sport na APR cyangwa na Mukura kuryo bishobora kumworohera mu gihe yaba biteguye neza ikindi n'abakinnyi ba Rayon Sport navuga ngo akwiye kugirira icyizere ubona ko ni ikipe ku kumva ko rwatubyaye atarimo kumva ko ruvumba atarimo kumva ko jera ntawo hari ubona ko nk'abakinnyi ku mpande mu satirize nta kintu kirimo pe nta kintu kirimo ni Rayon Sport kwiye kwigirira icyizere ariko nanone n'ubuyobozi bukagereza kuyiba hafi ngira ngo yego n'icyo ngicyo hanyuma Rayon yaba hite dusoza rakagerejwa oya fe Rayon icyamahoro kirashoboka kirashoboka kuko APR ibyo twavugaga kugira abakinnyi beza gutegura neza umupira wacu gira n'indi reality ibyaha n'imbere tugira indi reality tuzi ahubwo birasaba bareyo bose APR nibyo iradutsinze APR nibyo itwaye igikombe cya championa APR ibakoze mu jisho none iki ni igihe ntagari igihe cyo kumera nk'intozi bateye imibuye ni igihe cyo kumera
cyo kunga ubumwe n'abandi bagiye bakavuga ati bintaga aribyo nibaza yuko umureyo wa nyawe babandi bari ishyamba nta mureyo uryamye ngo asinzire nta mureyo wishimira ko APR mutsinda bano bafite amamiliyari ntibakubeshye iyo APR yabatsinze miliyari arayibara ntigwire akagisanga ubundi abandi batangiye guhita batangira match itaha ubu ngo bahara batangiye gutekereza indi match itaha so igihe kirageze ibibazo byose biri muri Rayon Sport aba abariyo babyirengagize abariyo banyabo pano bamwe babahatirano babyirengagize bunga ubumwe undibuka finali y'igikombe cy'amahoro yabereye Butare warabibonye nubwo batari bose ariko byibuze bari bamanutse nubu ngubu ni bunga ubumwe igikombe cy'amahoro kirashoboka kitarimo APR APR iraki izisige zirakinika police bugesera irakinika kugera finale haza gasugihaza ko bugesera yatsinda Rayon Sport niyo nkuru niyo byagenda bite yabe nkuru gusa birashoboka mu gihe batakora ibyo ngibyo so birasaba bariyo kujya hamwe nibyo ngibyo toni yavuga gatabakinye bikubita gashyi urabizi Rayon Sport igira uburyo ibaho bakeneye motivation bakeneye kuganirizwa kandi bakaganirizwa n'abantu batandukanye uburyo Jean Fidel aganiriza Muhire Kevin ntago ari bwo Prosper yamuganiriza ngira ngo Prosper ijambo rya Prosper ririhuta kuri Kevin kuruta Jean Fidel nubwo Jean Fidel ariwe president hari ngiye yumva ko ari cyaje gipindi cy'ikiri politike cyubayoga uyu munsi gacinya nanamenye ko yongiye ke ubu ngo bafunzemo neza abantu bahuriye nawe muri Rwanda Day barambiye bagacinya bagaruke bamuvunye bongere ukuboko kwabo kugaragare abo bita kumbibagiye bano basaza bose baruhamya bose ba Marite bamanuke bongere bashyira ubwatsi muri Murera Murera yongere igire prime basada ntago Murera igendera kuri prime 100% ijana ni match isanzwe yo gutsinda kugira ngo amanota ataboneke ubu none ni match imwe ugana ku gikombe uyu munsi no gusohoka regana no bwire rike umwana witahirira rwamagana umubwire uti ngiye nkeneye kunkuriramo bugesera prime yasenyisa ngiye irahari iyi match prime ni senyisa nese amagaje atsindisha iki nuko ahemba menshi nese zikipe nayo zitsindisha iki ni motivation ni kandi none usanga nizo prime zazo zitari hejuru ariko byibuze kuko uwo munsi yabonetse rero na Rayon Sport ikeneye kubaho mu bundi buzima ntago izabaho mu bundi buzima uyu munsi uko ibayeho bigoranye ubu ngubu nibwo ikeneye abantu so abantu bahure abakinnyi nabo ubwabo bumve ko nibyo amasezerano yabo ari kurangira ntekereza ko amakirira sigaye abenshi amasezerano ari kurangira ariko batikwe no gutekereza aho bazajya izi match ebyiri zishobora kukugurisha totali izi match zisigaye APR yakugura Kiyovu yakugura ikipe wajya no hanze urumva umukinyi hano niho heho kwiga bari sene asene ndemeranya n'umutima nama wanje ko hari abakinyi benshi badakwiye kuguma muri Rayon Sport nkemera ko hari n'abandi bakwiye kugumamo bavandi bavuga ati nange uno mwanya ndawurwanira uyu munsi icyaba cyose nzahita nkandagira mu kibuga abakinyi ni igihe cyo kwigaragaza akavuga ati nange reka nkotane byuze Rayon Sport ni niyubaka nzasigare mu bazongererwa amasezerano abitwa bahaje ntabwo Rayon Sport ikwiye gukina na APR haje ari kuri bench haje nawe akwiye kwitekerezaho abakinnyi benshi ari abakwiye kwitekereza nderega nuwe Rike ndi kukubwira Rike Mediane ko ari we muntu watsindaga derby hari derby zingaye yitsindiye umwe uyu munsi abaye iki cyatuma atajya mu kibuga nabo bakwiye gutekereza icyo kintu amasezerano nayo ari kurangira mukeneye rekritema mukeneye ko kariyeri zanyu zikura ngira ngo iriya match yagurisha Kevin iriya match yonyine ishobora kugurisha Kevin cyane yaba mu Rwanda no hanze abantu rwo babitekerezeho abantu babyumve gutyo hanyuma abakinnyi bwo bikubita gashye ariko none habariyo cyane cyane ubwo butumwe ngiye nari nkeneye kubwihera bariyo nyirizina mwitererana Jean Fidel nibyo hari amakosa yakwaye hari amakosa yakora n'umuntu naye sigi ariko nyuma Rayon Sport izabaho yabayeho ataraza zanahoraho izanahoraho namwe mwese muzayisiga natwe twese tuzajya tugiye tuzatutakiyivuga abana bacu aribo bari kuyivuga mwumve ko mukwiye kubaka ikintu kitwa Rayon Sport ntago Rayon Sport ari ikipe gusigara kurugo nibibaho nibibaho Rayon Sport gusigara kurugo nibara niba urwanda ari igihugu gikeneye kwibrandinga ku rwego mpuzamahanga dukeneye kubona Rayon Sport yuriye indege Rwanda ya itwaye abakinnyi urumva n'abafana muri rusange ntago rero Rayon Sport yasigaye ku rugo nibaho abantu babyumve komite ibyumve abakireyo babyumve na ruriya ruganda ruhitera inkunga score babyumve ntago
gutsindwa na APR nibyo Rayon Sport yacitse amazi uko imeze rwose nta ubyishimiye ariko ahiri none wangaha yakina yego ngayo nguko rero kugira ngo ibyo ngibyo emi asorejeho byo gusohoka bishoboke no kwegukana igikombe cy'amahoro twa turi kugaruka ku bisigisigi byaranze derby de Miricoline umukino APR byarangiye ariyo iserukanye insinzi reka twebwe duhinira hangaha tuzasubira mu biganiro byacu bitaha ikiganiro ni Je Spotlight ugisanga kuri YouTube channel ya Je Sport aho usanga nibiganiro byinshi cyane hose genda rwose ukurikira ama interview atandukanye n'utundi tuntu tw'amateka twose dutandukanye hari ibintu byiza cyane kandi nuko ibagirwe gusoma amakuru ku gihe akadomo.com aho usanga ibindi byose ciao ibihe byiza